Ubundi Nyambo ni umwana kuri jye. Cyane, muto Ariko cyane. Nyambo, abantu barihangana Ihangane, ku ijambo mama. ngiye kuvuga. Njyewe Nyambo ni mama. Umunsi umwe nagiye kuri seti, Manike yari yaravunitse ariko akina. Nari nashoje nyine gukina, mbwira Nyambo, ndamubwira rero nashoje, reka njyane mama Manike kugira ngo ntegeshe 5:00, ahubwo bampe lift. None se uragenda utariye? Ndamubwira nta kibazo, ndarya mu rugo. Nyambo yabwiye umushoferi ngo buretse kugenda, nta nubwo azi ko ibyo bintu byankoze ku mutima. Yaragiye ajya mu rugo, anyandura ibyo kurya, bishyira muri porotamanje, afata n'isahani n'ifoke anzanira mu modoka, arambwira: "Mami, ugende urya mu modoka." Mbega akana keza!